inkuru y'iyi si n'ibiyiriho mu minota 30. Iyi ni inkuru ivuga ku buzima bwanjye, jyewe umuntu, ndetse n'isano mfitanye n'ibindi binyabuzima n'ibiri ku isi byose. Iyi nkuru itangirira mu ishyamba mu gace kamwe muri Tanzania. Ni ahantu abantu bataba, ni isi y'inyamaswa z'igasozi. Muri ibyo biti hatuyemo inguge zitwa colobus. Iyo ugeze hafi y'iryo shyamba uhumva amajwi ya colobus z'ingabo. Urusaku rwazo rugamije kumvisha izindi nyamaswa ko iyo colobus yo n'umuryango wayo bafashe aho hantu, kugira ngo hatagira indi nyamaswa ihirahira iza kuhaba. Colobus ziba mu matsinda y'imiryango, buri wose ugira agace kawo mu ishyamba. Ni itegeko ry'ubuzima rigomba kubahwa. Nyamara colobus ntabwo ari indwanyi, ni inyamaswa y'inyamabere iba iharanira kurinda umuryango wayo byonyine. Ni inguge zibera mu mashami y'ibiti. Kubaho umanitse mu kirere hagati y'ubutaka n'ijuru bishobora kuba bituma inyamaswa ibona iyi si mu yindi sura. Tekereza iyo nza kuvuka ndi colobus, nanjye nkavukira mu ishyamba muri Tanzania. Iyo bigenda gutyo, ibiri ku isi byose uyu munsi ntabwo biba bimeze nk'uko bimeze. Biba bitandukanye cyane, gusa ntabwo ari uko byagenze. Ntabwo navutse ndi inguge, ahubwo navutse ndi umuntu. Uku kuvuka ndi umuntu byatumye ubuzima bwa colobus buhinduka bubi cyane. Hashize imyaka 200,000 ibi bibayeho. Umunsi umwe colobus n'umuryango wayo zabyutse zisanga ishyamba ryazo ryavuyeho. Ahari ibiti zuriraga hari umurima w'icyayi. Colobus ntabwo yari yarigeze ibona ibyo bintu, imirima y'icyayi. Ikindi colobus itari yarigeze ibona ni jyewe, umuntu. Uwo murima wahinzwemo icyayi wari uwanjye, bwari ubutaka bwanjye. Ibyo colobus ntabwo yigeze ibyumva. Hanyuma ndayifata, nyikura mu ishyamba yari yaramenyereye, nyishyira ahantu hagezweho, ndetse nyishakira umurimo mushya ari wo kunshimisha. Iyi ni inkuru yanditswe n'impirimbanyi mu kurengera ibidukikije Yann Arthus Bertrand. Tuba mu isi ishashagirana twubatse uko tubishaka, ariko ubuzima bwo mu mashyamba buracyari muri twe. Buri mwaka isi yinjiza amamiliyari y'amadolari avuye mu bukerarugendo bukorerwa mu mashyamba, aho abantu bishyura amafaranga bakajya kureba inyamaswa z'igasozi ziyabamo. Uko gukunda ibyo mu gasozi ntabwo ari iby'ubu. Kera abantu batinyaga inyamaswa z'igasozi nk'intare, ibisamagwe, inkura, ingwe, inzoka n'izindi. Uyu munsi byarahindutse. Izi nyamaswa z'igasozi nizo zitinya abantu. Zabaye nk'impunzi hano ku isi. Zihorana inyota, inzara n'ubwoba. Mu myaka itari myinshi izaza zizisanga nta handi hantu zifiteho kujya. Ziragenda zizima buhoro buhoro, tukazisimbuza izindi nyamaswa zo zororwa zidufitiye akamaro ko kutugaburira no kudukorera. Mu bisekuru 500, ni ukuvuga mu myaka 10,000 yonyine, inyamaswa hafi ya zose zarorowe. Isi imaze imyaka 4,4,500,000, ariko umuntu amaze imyaka 200,000 yonyine, ariko nta kintu na kimwe kikimeze nk'uko yagisanze. Ubuzima bujya gutangira hano ku isi bitekerezwa ko bwahereye ku bwoko bw'ikimera gito cyane cyitwa lichen. Kiri hagati yo kuba ikimera n'igihumyo. Ni ubwoko bw'ikimera gishobora kuba ahantu aho ariho hose. Gishobora kuba mu butayu, mu bushyuhe bukomeye bitagisabye gushinga imizi mu butaka. Kikitungirwa na carbone itembera mu mwuka. Imbere muri ibyo bimera niho hari bagiteri cyangwa se udukoko. Nitwo zingiro ry'ubuzima. N'uyu munsi turacyariho. Twuzuye uturemangingo ndangasano tw'ibifite ubuzima byose biri ku isi. Turi mu binyabuzima byose, mu mibiri yose, harimo n'uwanjye. Utu dukoko dufatanije na oxygene n'imirasire y'izuba byabyaye ibihumyo. Ibihumyo biri mu binyabuzima bya mbere byageze ku isi. Ibirya,
ntibigira imitwe cyangwa se amashami, ariko bifite udutsi cyangwa se imigozi ikwira hose mu butaka ikabibeshaho. Byihanganira ukuma k'ubutaka uko ariko kose, bihumeka umwuka uwo ari wo wose, biba ahantu aho ariho hose, bikizirika cyangwa se bikamera ku kintu icyo ari cyo cyose. Ntabwo bigira amababa, ariko kubera uburyo imbuto zabyo zoroshye, umuyaga wabifashije gukwira isi yose. Uyu munsi munsi y'ubutaka huzuye imigozi cyangwa se imizi yabyo izengurutse isi. Ntabwo tuyibona, ariko irahari. Ikorana bya hafi n'imizi y'ibimera. Tugiye kuvuga ku bwami bw'ibimera bwakwira bugacya. Ku isi hari amoko 300,000 y'ibimera. Byose bitunzwe n'imizi ikura ibibitunga mu butaka n'amababi akura ibibitunga ku zuba. Bicumbikiye ibindi binyabuzima kubera ko 1/4 cy'urusobe rw'ibinyabuzima ruri ku isi rwibera mu mashyamba kimeza. Nko mu ishyamba rya Amazon riruta ayandi yose yo ku isi, habarurwa amoko 16,000 y'ibiti. Iyi si y'icyatsi kibisi ni ikurura umwuka wa carbone ugira uruhare mu kwangiza ikirere, ikawifashisha mu gukora inti cyangwa se uruti rw'ibiti n'amababi. Yarangiza igasohora umwuka wa oxygene dukeneye kugira ngo tubeho. Iki gikorwa nicyo cyatumye isi ihinduka ahantu hashobora guturwa, nyamara siko yari imeze mu myaka 350 ishize. Isi yose yaragurumanaga imeze nk'ikirunga cya rutura. Uyu munsi ku isi hari ibirunga 1,500 byose bigifite ubushobozi bwo kuruka. Ibyinshi biruka ku rwego rudakanganye cyane kubera ko ibibarirwa mu ijana nibyo bishobora kuruka kugera ku rwego rw'icyitwa Barwarbunga muri Islande. Bakita ikirunga gitukura kubera ibikoma by'umuriro gisohora bishyushye kurenza °C 1000. Mu bihe bitandukanye kuri iyi si, iruka ry'ibirunga ryatumye ubuzima buzima mu bice bimwe na bimwe. Ibinyabuzima byose bigashya bigakongoka bikavaho, ariko ubuzima bukazagaruka. Mu by'ukuri ibanga ry'ubuzima ku isi riba mu nyanja. Ubitekerejeho neza, wasanga ikintu cyose gifite ubuzima kuri iyi si gituruka mu mazi. Ibimera biba ku ndiba y'amazi byitwa alge, ndetse n'urubobi nibyo byavuyemo ibimera byose tubona. Udusimba tuba mu mazi twitwa crustacés, turimo ingaru n'utundi nkazo, nitwo twavuyemo udusimba twose tuguruka turimo imibu, ubuzizi, isazi. Amafi niyo yaciye inzira ku ivuka ry'inyamabere zose zo ku isi. Umukurambere wa kure w'abantu we yasaga nk'inyamaswa zitwa iguana, nazo zikunze kuba mu mazi. Zirajya kumera nk'ingona. Ziri mu nyamaswa zifite amaguru 4, ariko ziba mu mazi. Aya maguru 4 niyo zifashishije ziva mu mazi zigenda ku butaka, ziga guhumekera hanze y'amazi. Ziza kuvamo izindi nyamaswa, nazo zavuyemo izindi nyamaswa, nazo zavuyemo izindi nyamaswa, nazo zavuyemo twe. Hari ibinyacumi by'ibihumbi by'inyamaswa zavuye mu mazi zijya ku butaka mu mashyamba ya kimeza. Zikiva mu mazi, izashoboye ubuzima bwo hanze y'amazi kurusha izindi ntabwo ari nini cyangwa se zifite ingufu nyinshi, ahubwo ni nto, nk'izitwa salamandre cyangwa se imiserebanya. Imitubu nayo ikomoka kuri izi. Ku isi hari amoko 5,500 y'imitubu. Ni utunyamaswa tworoshye cyane. Uruhu rw'umutubu rukurura byose. Rubamo ibinyabutabire biwubeshaho, uburozi ndetse n'ikinyakaremano kiwurinda ububabare rimwe na rimwe. Ibi byahinduye imitubu zimwe mu bakurambere b'uruhererekane rw'ibinyabuzima ku isi. Abandi bakurambere b'ubuzima bari hano ku isi ni ingona. Inyamaswa igira uruhu rukomeye cyane n'urwasaya rwa rutura. Ariko ingona ntabwo ari inyembaraga nk'uko igaragara. Ni inyamaswa zibeshwaho n'ahantu ziba. Buri mpinduka y'ubushyuhe iyo ari yo yose irazinaniza. Ibi byatumye zimenya kwihangana igihe kirekire. Ntabwo zikunda kwimuka. Uko kwihangana kwazo kwazigishije kwihisha no kwiyoberanya. Izindi nyamaswa nyinshi zo mu mazi ibingibi nazo zarabyize. Hari akanyamasyo kitwa matamata kaba mu bice birimo amazi muri Amazoni. Gashobora gufunga umwuka kakamara amasaha menshi kadahumeka, kihishe mu mababi y'ibiti gategereje umuhigo.
inzoka yitwa anaconda nayo ishobora kwihisha ahantu hamwe mu gihe cy'iminsi myinshi itegereje ko hari umuhigo uzayihasanga. Kuva abantu babaho, inzoka zabaye mu bitekerezo n'imibereho yabo. Ibisigo, imigani, ibitekerezo n'imyizerere y'isi yose yuzuyemo inzoka. Ni nazo zavuyemo igitekerezo cyo guhimba inyamaswa zitwa dragon, bivugwa ko zicira umuriro. Icyo amashyamba kimeza n'imigezi bitwibutsa ni uko imikoranire hagati y'ibinyabuzima ari ingenzi cyane kurusha uko tubitekereza. Intozi n'imiswa biba mu mashyamba bizi kuba hamwe, bigatora umuyobozi, bikiyubakira inzu, bikigabanyamo amatsinda, buri ryose rikagira inshingano. Hakaba izubaka, izijya gushaka ibyo kurya, izijya gushaka amababi y'ibiti mu ishyamba, ubundi zigahinga ibihumyo. Abigeze kwica ibyobo n'ibihepfu ku mugina, ibingibi barabizi, biba byarahinzwe n'imiswa. Iyi mikoranire no kwishyira ku murongo kw'inyamaswa nibyo byabaye iherezo ry'ubuzima bw'ikinyabuzima kimwe kimwe. Ni imibanire n'imikoranire y'ibinyabuzima ku isi yatangiriye. Aha niho urugamba rw'inyamabere rwatangiriye. Inyamabere ni inyamaswa zifite urutirigongo, zikagira amaraso ashyushye, zikonsa abana bazo kandi zikaba mu matsinda y'imiryango n'amoko. Ibyo mvuze ari byo konsa abana, kuba mu matsinda agizwe n'imiryango n'amoko, bihita bihindura ibintu byose ku mibereho. Ubuzima bwo mu muryango burangwa n'imyitwarire n'imibereho ubundi itagatekerejwe ku nyamaswa. Imibereho irimo gufashanya no gukorera hamwe. Izi ni ingingo ebyiri zahinduye iyi si uko imeze uku nguku. Gukorera mu matsinda n'imiryango byazanye umuco, kwigishanya no guhererekanya ubumenyi. Ubumenyi n'amatsiko nibyo byatumye ibikoresho bya mbere bikorwa. Gutangira gukoresha ibikoresho birimo amabuye, ibiti n'ibindi. Kuva iki gihe ubuzima bwo mu ishyamba bwari butangiye urugendo rwo kurangira. Aha rero ni inkuru yanjye itangirira, jyewe umuntu. Abantu ikidutandukanya n'izindi nyamaswa ni imitekerereze yacu iduha ubushobozi bwo guhimba ibitabagaho. Mu myaka 36,000 ishize, abantu bariho icyo gihe bagiye mu buvumo bwa Chauvet mu Bufaransa, bashushanya ku bikuta by'ubwo buvumo ibishushanyo birenga 1000. Bakoresheje amakara kubera ko bari baramaze kuvumbura umuriro, ndetse bakoresha n'ibiti n'amabuye. Bashushanyije amoko 18 y'inyamaswa zirimo izi nkazi nk'intare, mamut arizo bakurambere b'inzovu, inkura, isatura. Nta gishushanyo na kimwe cy'umuntu kirimo. Umuntu ntabwo yigeze yishushanya, yashushanyije ibindi binyabuzima. Umuntu washushanyije ibi bishushanyo muri ubu buvumo agomba kuba yaribajije ibibazo byinshi akabiburira ibisubizo, hanyuma agahitamo gutwikiriza amatsiko ye ubugeni. Iyi yariyo ntangiriro y'umuco mu bantu. Gutekereza izi nyamaswa yabonaga mu ishyamba akazishushanya, nibyo byaje kumuha igitekerezo cyo gufata zimwe muri zo akazorora. Ibi nabyo byamuhaye igitekerezo cyo gutangira gukora ubuhinzi. Gusa mbere y'uko ibingibi bibaho, yabanje kwifashisha bimwe mu bice by'izi nyamaswa kugira ngo arokoke imiterere y'ikirere. Uku niko batangiye kwica zimwe muri izo nyamaswa, bakazambura impu zazo, bakazambara kugira ngo birinde ubukonje. Ibi byabasabaga kwica inyamaswa nini cyane kurusha izindi. Ibintu byose umuntu w'iki gihe yagendaga abibonera ibisubizo, ariko hari kimwe cyaje kumunanira kucyumva: urupfu. Urupfu ruri mu bintu byishe uruboza ibitekerezo by'abantu ba mbere babayeho. Ni gute umuntu asinzira, maze guhera ubwo ngubwo ibimwerekeyeho byose bikaba birahagaze, bikarangira. Kubera kubura igisubizo kuri iki kibazo, havutse ibyitwa shamanisme. Ni imyizerere y'uko hari ibinyabuzima bishobora kuvugana n'imyuka yose ifite ubushobozi bwo kubona no gukora ibyo abantu badashoboye. Mu yandi magambo, ni imyizerere y'uko hari umuntu cyangwa se ikindi kinyabuzima gishobora kuvugana n'Imana. Guhera iki gihe, ubuhigi bwahindutse ikiguzi cyangwa se ingurane. Urupfu rw'umuhigo rwahise rutangira kuba ikiguzi gihabwa imyuka itagaragara iba mu ishyamba.
bahise batangira kumva ko ibintu byose bifite ubuzima. Amajwi y'amazi mu migezi, amashami n'amababi y'ibiti akomanganywa n'umuyaga, byose batangiye kuvuga ko bifite roho, yaba mbi cyangwa nziza. Batangiye kumva ko bishoboka kuvugisha igiti cyangwa se umugezi kandi ugasubizwa. Ngiyi intangiriro y'iyobokamana no gusenga. Hakiri kare cyane umuntu yatangiye gukorana n'izindi nyamaswa mu guhiga, by'umwihariko yabanje gufatanya n'ibirura. Iki nacyo ni inyamaswa iba mu muryango, igahiga kugira ngo ibone ibiyitungayo n'umuryango wayo. Ni nkatwe neza neza. Umuntu n'ikirura bamaze ibihumbi by'imyaka bafatanya mu guhiga. Iyi mikoranire iza kurema icyizere. Ikirura cyatangiye kororwa mu myaka 15,000 ishize. Niyo nyamaswa ya mbere umuntu yoroye, nicyo cyaje kubyara imbwa tworoye uyu munsi. Hari ubundi bwoko bw'ibirura bwo bwakomeje kuba mu ishyamba, bukomeza kuba inyamaswa y'igasozi. Ibi ntabwo tubibona kenshi usibye kubyumva mu migani icirwa abana. Iki kirura cy'igasozi cyahindutse umwanzi w'abantu. Gusa hari indi nyamaswa yinjiye mu mibereho y'abantu igamije kubafasha. Bavuga ko inka ijya kwinjira mu buzima bwacu yanyuze mu mirima yacu. Abantu b'icyo gihe batangiye bayifashisha mu guhinga. Bazizirikagaho ibyuma cyangwa se ibiti bimeze nk'inkonzo bigenda byegura ubutaka aho zinyuze mu murima. Ni mu gihe cy'intangiriro zo korora, domestication. Domestique bisobanuye kugaburira, kurinda no kugenzura imyororokere y'ikinyabuzima. Ntabwo byari byoroshye, ariko abantu barabishoboye. Uyu munsi ku isi yose hari amatungo maremare arenga miliyari. Yose akomoka ku nyamaswa y'igasozi yitwaga auroch, yatangiye kororwa mu myaka 10,000 mu burasirazuba bwo hagati. Inka yari isoko y'ibiribwa, uruhu rwayo rukavamo imyambaro kandi igafasha abantu mu guhinga. Ubuhinzi nabwo ni kimwe n'ubworozi, ariko bwo bw'ibimera. Guhinga ni ukorora ibimera. Umuntu yize guhitamo bimwe mu bimera by'igasozi nk'umuceri, ibishyimbo, amateke, ibigori n'ibindi, akabizana hafi ye, akabihatera, ubundi agakurikirana imikurire n'imyororokere yabyo. Nubwo ubuhanga bwateye imbere cyane, ariko inka zihinga ziracyahari. Ziracyahingishwa mu bice bimwe na bimwe by'isi. Uyu munsi ku isi yose habarwa abahinzi babikoresha isuka n'ubundi buryo gakondo bagera kuri 1,350,000. Amatungo yororwa yazaniraga abantu ubutunzi, bigatuma bitwa aborozi, ariko bakaba n'abatware hashingiwe kuri izo nyamaswa boroye. Uko niko izi nyamaswa zaje kwisanga zinjiye no mu myemerere yabo, kubera ko imana zabo zabaga zikeneye ibitambo. Nguko uko izi nyamaswa zahindutse amaturo. Uyu munsi inyamaswa ziracyatangwaho ibitambo bigenerwa imana hirya no hino ku isi. Mu myaka itari ya kera, miliyoni nyinshi z'Abahindi n'Abanyanepal rimwe mu mwaka bajyaga ahantu hitwa Gadimai muri Nepal. Babaga bagiye gutanga ibyifuzo byabo ku mana itanga ububasha yitwa Gadimai. Buri muryango waje gusaba imana wazanaga rimwe mu matungo awufitiye umumaro munini, rimwe na rimwe rikaba ari itungo ryari rigize ubukungu bw'urugo. Bakarizana ahateraniye ayandi, bakaryica. Abantu bize ko kugira ngo babone ubuzima bwiza hagomba kubaho urupfu rw'ikindi kinyabuzima. Mu 2014 amatungo 200,000 yatanzwemo ibitambo ku munsi umwe wo gutanga iki gitambo cya Gadimai. Bwari ubwa nyuma kubera ko amategeko mu Buhindi no muri Nepal yahise akuraho burundu ubu bwoko bw'ibitambo. Gukuraho itangwa ry'iki gitambo nk'uburyo bwo kurengera inyamaswa byari nk'ikimenyetso, kubera ko ntabwo byahinduye ikintu kinini, kubera ko jyewe umuntu mfite uburenganzira ku rupfu n'ubuzima kuri iyi si. Icyo nshatse kibaho cyangwa kigapfa. Umuntu afite ubushobozi bwo gutamba ubuzima akabukura ku isi, ariko icyarimwe akanabwishimira. Mu minsi mikuru y'amavuko n'indi minsi yo kwishimira ibiriho. Isi nigena ibihe byo kwishima. Mu gihe ibihingwa byeze turasarura, tugahunika, tugakora iminsi mikuru. Izuba ryava cyangwa se imvura yagwa naho bikabuko. Mu Buhindi buri mwaka hagati mu kwezi kwa gatatu
haba umunsi mukuru wiswe Holi. Bishimira ko igihe cy'ubutaka bufumbiye bushobora kwera kigarutse. Abakire n'abakene, abagabo n'abagore, ndetse n'abasanzwe barasigajwe inyuma n'amateka, bose bahurira hamwe bakamara iminsi ibiri babyina bishimira ubuzima bafite n'umusaruro bejeje. Uwo musaruro tuwukesha ibindi binyabuzima birimo nk'inzuki zibangurira ibimera zigatuma byera imbuto. 70% by'umusaruro w'ubuhinzi tubona ku isi uboneka kubera ko inzuki zabanguriye ibyo bihingwa. 30% by'umusaruro usigaye uboneka kubera ko ibihingwa byabanguriwe n'utundi dusimba cyangwa se n'umuyaga. Uyu munsi isano y'umuntu n'ubuzima hano ku isi ntabwo ishingiye ku gusangira ibigize ubuzima gusa, ahubwo isigaye inashingiye ku bukungu. Biroroshye kandi birashoboka gukuraho imisozi, kuyobya inzuzi, kubuza ibyatsi kumera, byose bigakorwa hashingiwe ku kubona byinshi ku kiguzi gito kandi mu gihe gito. Nta muntu utwika amashyamba abishaka cyangwa se ngo akamye imigezi abishaka, ariko nanone ntawe ushaka kwicwa n'inzara. Amashyamba kimeza arasa n'ayamaze gushiraho. 1/3 cy'ubutaka buri ku isi ubu burakoreshwa mu buhinzi. Isi ifite iminwa myinshi yo kugaburira. Buri munsi abantu 400,000 baravuka, abandi 160 bagapfa. Ibi bivuze ko buri munsi ku isi hiyongeraho abantu 240 bo kugaburira. Abatuye isi muri rusange bamaze kurenga miliyari 7. Bose birirwa biruka inyuma y'izamuka ry'ubukungu. Gukora ibitanga umusaruro ndetse no kwiga nibyo bisunikira inyokomuntu gutera imbere. Uyu munsi abatuye isi ntabwo bakiri inyamaswa zigenda ku maguru abiri zirirwa ziruka inyuma y'ibyo kurya gusa, ahubwo uyu munsi inyokomuntu ni uruhumbirajana rw'ubwonko bufite ibitekerezo bitandukanye, byose bishakisha inyungu. Icyarimwe harakomeza gucika icyobo cy'ikinyuranyo hagati y'umuntu n'ibindi binyabuzima. Imijyi abantu batuyemo yose iragenda iba myinshi kandi minini cyane, yamaze guhinduka ihuriro rya byose. Ntabwo ari byinshi biyikorerwamo, ariko byose biyihuriramo. Iri terambere riragenda rihindura uko abantu barya ndetse n'ibyo barya. Ku bantu bakize gutya, ingano, amata n'umuceri ntabwo bigihagije. Abantu bose bakize cyangwa se babaye abasirimu batangira kurya inyama nyinshi. Ubworozi ntabwo bukiri umwuga cyangwa se igikorwa, bwahindutse uruganda rw'isi yose. Ubuhindi, Brazil na Australia nibyo bihugu bya mbere bigemura inka nyinshi hirya no hino ku isi. Ninde wari warigeze atekereza ko hari igihe bazagemura inka? Bafata ahantu hangana na hegitari miliyoni hose bakahashyira inka zitarisha ubwatsi, ahubwo zigaburirwa ibinyampeke nk'ibigori cyangwa se soya. Mu gushorera izo nka cyangwa se kuzegeranya, abashumba bakoresha kajugujugu. Aragira inka ari muri kajugujugu kubera ko ari bwo ashobora kuzibona zose uko zakabaye. Inshuro imwe mu mwaka aya mashyo aregeranywa, inka zikabarwa, buri nka igashyirwaho ikimenyetso mbere yo kuzohereza kugurishirizwa ku masoko yo mu Burayi no muri Aziya. Buri mwaka Australia igurisha mu mahanga toni 1,500,000 z'inka zamaze kwicwa zigakurwaho uruhu, hasigaye kuzikuramo inyama gusa. Nta nubwo bakibara umubare w'inka, basigaye babara ibiro by'inyama inka ishobora gutanga. Inka yamaze guhinduka ikintu cyangwa se igicuruzwa, nyamara ifite ubuzima. Umuntu upakiye ikamyo yuzuye inka agiye kuzigurisha ahantu runaka avuga ko yohereje ikamyo y'ibicuruzwa. Uku gucuruza ubuzima ni igikorwa cyatangijwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Marchandisation de la vie. Ubu ntabwo bikiri ikibazo cy'ubuzima cyangwa se ubworozi bw'umuryango ngo uvuge ko iwanyu mufite amashyo. Ni ikibazo cyo kumenya ngo ayo mashyo yanyu ahagaze amafaranga angahe. Usibye kuzigaburira ibinyampeke no kuzitera imisemburo ituma zikura ku muvuduko munini, hamwe na hamwe banazigaburira ifu y'izindi nyamaswa baseye ku buryo zibona proteine zihagije zituma zikura ku muvuduko munini cyane. Igishakwa ni ugukora inyama vuba mu buryo budahenze kandi ku nyungu nyinshi. Aho icyo dukora ni ugufunga amaso. Inka n'ihene zahindutse nk'inganda zikoreshwamo ibinyabutabire.
ku ruhande rumwe barazinjizamo ibinyabutabire bikora nk'amazi n'ubwatsi, ku rundi bakazisohoramo toni miliyoni 700 z'amata buri mwaka. Izi nyamaswa ziri mu bubabare bukomeye, ariko ni ngombwa cyane ko tubona umusaruro kandi abaguzi bakagura badahenzwe. Imashini ziragabanya ikiguzi cyatangwaga ku bakozi bakoresha amaboko, zikaba arizo zikama inka n'ihene, ni nazo zizica. Indi ntambwe yigize umuntu kure y'izi nyamaswa. Icyo nshaka ni ukurya inyama, ariko ntabwo nshaka kumenya ko ari ngombwa kwica inyamaswa kugira ngo mbone inyama. Kugira ngo mbigereho, mfunga amaso. Buri mwaka umuntu yica kandi agacagaguramo ibice inyamaswa miliyari 60. Ubuzima miliyari 60 ni hafi inshuro 10 abantu bari ku isi mu mwaka umwe. Inganda zo kwica ni ukuvuga amabagiro agezweho ndetse n'ubucuruzi mpuzamahanga nizo nzego zonyine zishobora guhaza inzara y'inyama idasiba kwiyongera kuri iyi si. Umurimo wo guha urupfu izi nyamaswa waratunganijwe cyane, ushyirwamo isuku n'ubuhanga bwinshi cyane. Ntabwo tugitanga urupfu tubinyujije mu mbugita, ahubwo dukanda buto ibindi mashini ikabikora. Ntabwo tukica ingurube, tuzikuramo kimwe mu bizigize zigahita zipfa. Ntabwo tukirya inyamaswa, ahubwo turya inyama, intongo, steak, escalope, brochette. Nkaho nta buzima bwigeze buba muri ibi biryo. Igisubizo kuri roho zacu ni ukureka kubitekerezaho cyane, no gufunga amaso. Imyaka ibihumbi 10 n'ibisekuru 500 by'abantu bikurikiranye kimwe nyuma y'ikindi. Imyaka ibihumbi 10 yonyine niyo byasabye kugira ngo amashyamba y'isashireho, imikenke n'ibibaya bigabanuke. Ibyanya byagenewe inyamaswa byarasunitswe bijyanwa ahantu kure y'aho iterambere ryageze, ariko ntabwo bibuza ko amakimbirane hagati y'inyamaswa z'igasozi n'abantu abaho inshuro nyinshi. Aha niho havuye igitekerezo cyo kurema ibyanya bikomye. Botswana ni irimo imwe muri parike nini ziri ku isi. Ikibaya cy'uruzi rwa Okavango kiri mu bice by'isi aho abantu ari bake kurusha inyamaswa. Abantu bahasura bagiye guhura no kureba inyamaswa za nyuma z'igasozi zisigaye ku isi. Aba bishyura amafaranga akoreshwa mu gucunga no kubungabunga iyi parike. Umunsi tuzakora imibare tugasanga amafaranga ava mu bukerarugendo ari make ugereranije n'ay'ubwo butaka bwakinjije, izo nyamaswa tuzazirukana aho hantu tuhatere kawa. Kugera muri iyi parike bigaragaza isura y'uko isi yari imeze abantu batarayizaho. Hano niho ushobora gusobanukirwa uburyo twiga zahoranye akajosi kagufi, ariko mu myaka 250 amajosi yazo akaza gukweduka kugira ngo zijye zishobora kurisha mu bushorishori bw'ibiti bya akasiya. Ibi nibyo bizibeshaho. Ku rundi ruhande, ibi biti bya akasiya nabyo bibeshejweho n'inzovu. Zirya amababi n'imbuto zabyo, ubundi zikituma aho zinyuze hose za mbuto zikamera, bityo ibiti bikororoka kandi bigakwira hose. Okavango ibamo inzovu 200,000. Ziba mu matsinda, buri ryose rikayoborwa n'inzovu y'ingore nkuru kurusha izindi. Mu mwaka ushize 400 muri izi nzovu zapfuye bitazwi ikizishe. Zikoresha amahembe yazo mu gushishura ibihu by'ibiti no gukura itaka ku mizi zikayirya. Nta gushidikanya amateka y'abantu afitanye isano ya hafi n'ay'izi nyamaswa kurusha uko abantu babitekereza. Inzovu 200,000 ziba muri parike ya Okavango ni 1/2 cy'inzovu zose ziri muri Afurika. 200,000 ni nyinshi cyane ku kuba zaba ahantu hamwe nka Okavango. Gusa aha niho honyine zisigaranyeho kuba. Zigomba kwiga kubaho nk'impunzi. Botswana yakuyeho ubuhigi, ariko izi nyamaswa zemerewe kugenda zikava muri Botswana zikajya mu bindi bihugu bituranye nayo nka Namibia. Zo ntabwo zizi by'imipaka cyangwa se by'amategeko. Namibia yo igurisha impushya zo kwica inyamaswa, ugatanga amafaranga bakakwemerera kujya mu ishyamba kwica inyamaswa. Nkaho ibi bidahagije, ikibaya cya Okavango kibeshejweho n'amazi y'uruzi rwa Okavango ruturuka mu migezi yo muri Angola na Namibia. Ni ibihugu bikeneye cyane aya mazi
kugira ngo biyakoreshe mu kuhira imyaka mu mushinga ukomeye cyane wo guhinga umuceri. Uyu mushinga nutangira, iki kibaya gifite ibyago byo guhinduka ubutayu. Ubuzima bw'izi nyamaswa buzaba burangiriye aho, ariko nanone ni gute utakumva abaturage bakeneye amazi yo kuhira imyaka yabo? Mu gihe iherezo ryazo ririmo kwegereza, leta z'ibihugu n'abarengera urusobe rw'ibinyabuzima baragerageza kurokora no kubungabunga izanyuma zisigaye. Ibyanya bikomye byo muri Afurika y'Epfo nibyo buhungiro bwa nyuma bw'inkura za nyuma zisigaye ku isi. Bimwe mu byanya byaho byamaze kuba bito ku kuba byakwakira izirenze kuzo bicumbikiye kugeza ubu ngubu. Bahitamo kuzimurira mu bindi byanya. Mu 2017 inkura zigera kuri 18 zazanywe muri parike y'Akagera. Bayitera urushinge rugizwe n'ibinyabutabire bihagarika inyama zayo ntizikomeze gukora, bakayifunga amatwi n'amaso bakoresheje igitambaro, bakayizirika kuri kajugujugu cyangwa bakayuriza indege. Umutima w'iyi nyamaswa ya rutura yo ku butaka ushobora guhagarara iramutse imenye ko igiye kuguruka. Isi yareze abahanga mu kubungabunga ubuzima bw'izi nyamaswa, abaveterineri bakora ibyo bashoboye byose ngo zibashe kurokoka. Hari abandi benshi baharanira kurengera urusobe rw'ibinyabuzima bahangayikishijwe cyane no kuzima kw'izi nyamaswa. Iyi nkuru irasa n'inzoka yiruma ku murizo. Jyewe umuntu, ku ruhande rumwe ndarokora izi nyamaswa, ku rundi nkazirimbura. Inzovu zirashiraho ku muvuduko munini cyane kugira ngo zivanweho amahembe yazo. Inkura nazo nuko amahembe yazo arakenewe. Barayasya, ifu yayo igakoreshwa nk'umuti muri Aziya. Ikiro cy'ifu y'amahembe y'inkura kigurwa miliyoni 50 z'amanyarwanda. Kirusha agaciro zahabu. Iyi nkuru yose kuyumva biteye agahinda. Mu kwirinda ko gahinda, funga amaso. Gusa izi nyamaswa umunsi zizashiraho burundu, nzafunga amaso utayafungura. Naha dusoreje iki kiganiro, mwakoze kutwumva. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Naho utaha.